u Rwanda n'abarutuye bamaze kumenya agaciro k'ikoranabuhanga. Ibyo ubwabyo ntibihagije kuko banakeneye n'iduka ryizewe ryo kuguriramo laptop zigezweho ndetse na accessoires zazo kandi ku biciro binogeye amatwi yabo. Aho ni muri Rape Technology Limited, iduka ricuruza imashini ziganjemo HP, Lenovo, MacBook, Microsoft Surface, gaming laptop n'izindi zitandukanye. Niye handuzi batanga garanti y'umwaka ku gikoresho cyose uguze. Uretse muri Rape Technology bagufasha guhahira ku masoko mpuzamahanga nk'Ubushinwa ndetse na Dubai, ukaba watanga avance ya 50% y'igikoresho batumye andi ukayatanga gikugezeho. Bakora amasoko bagatanga ubujyanama ku ikoranabuhanga. Bakorera mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya TCB munsi ya Simba. Abahamagara cyangwa bandikire kuri 0782 unabasange ku mbuga nkoranyambaga zose. Bitwa Rape Technology. Rape Technology Limited, join the digital life. Yake number 1. Hey. Cyakoze ngiye kuba ikintu bita film. Yo. Ni kimomo nk'ibisanzwe ku gasobanuye films.com nuko dutangiye. Skydance fatanije na Rock Entertainment ku bufatanye bateri ya filime igisohoka baruza ituyisobanura. Kuko ari filime ureba ukabona zirimo ubwenge utuntu tw'udukoryo ku buryo nyine wicara hasi byo wari urimo bireke uze turigise kumva. Project Entertainment, akantu ka entertainment ari kuri kukumvamo. Rock Entertainment agasobanuye films.com no hano honyine wemerewe kurebera filime wishyura 7,000 byonyine ku kwezi n'4,000 ku cyumweru. Ayo mafaranga ni urugo none ukayishyura kuri nyirizina utagiye mu bamamyi no mu bateka mutwe. Ako reka tuvugisha ukuri, nimba kuko wita ngo warize uzi ubwenge, website uri kureberaho filime yitwa agasobanuye films.com. Njya mbura n'udukobwa boroke ngo turagufana ntiyego twaguze na bonema hehe ngo kuri website yawe banyereka shanga sanga handitse ibizina ntazi by'abamamyi bamaze gufungwa, bamwe baze kwiba bagenzi banyu. Ubwo uri kubona uri kurebera ku gasobanuye films.com dutangira ko noro uri mu nzira. Bebe no mugabo yibereye kuri katwarejeje hari uri kumubagara witwa Kesem akamukupa yibereye kukamotoke ahamagara akupa. Bebe no mugabo heceye uruntu ari kugendera gakuba kamu mbega bogani kwa kundi yo ndi guco babareba. Bebe batira komeza no musore dutangiranye filime z'ubwenge nta kavuyo zitangirana ni gake gake. Urebe ari mu nzira agenda ari modoka yamwekereye baramuhamagara arakupa. Urebe ari indi modoka yamuturutse ibumoso ito telefone wakigorye kumba bakupa barano. Kesem aramwita reba ukuntu bihuriranye nawe uri hano ufite ikintu kitari icyawe. Icyo gishushanyo uhetse gihenze ku mugongo wawe si icyawe. Cyo ni cya boss wanjye ntago mbizi neza nimba ari cya boss wawe. Birimo urujijo ambiguous muri make bisobanuye ngo ibisukura y'imbunda. Okay hano birasobanutse nta mpamvu yo kundasa. Reka nshaka ahantu mparika. Urabona mwakizemo hagati umugabo ava yagiye guparika nta mamodoka abiri yamuzengurutse areba fata feri twaye igishushanyo gihenze. Urebe filime ahita akata abagabo nabo barakata. Mama we mugabo akata kuri twarejeje kudutangiye filime yacu. Urebe arakata barakata. Urebe filime barakurikira mu giga ciye barakurikira. Umugabo ari kuri twa tumoto tumwe twa make. Urebe arakata zingira hano bagabo bari mu mamodoka manini V8. Urebe mu gasoko mu giga ciye mutobore ahantu imodoka ni yahaca nicyo ciza yinjira mu isoko. Nuko dutangiye filime yacu umugabo gafite igishushanyo gihenze zamuke sikari umugabo yinjiye mu isoko. Urebe ziri wa mugigo
umugabo ari gucika. Igishushanyo ngo kirahenze. Ni igishushanyo cyiki. Bebe. Umugabo acaho ku kamoto. Umurara. Luke uri hehe? Indege iragutegereje. Ntabwo ndi bugere ku kibuga cy'indege. Ndacita inzira. Ahita parika nabi jejejejeje. Umugabo indege yari mutegereje. We mugonze umuntu we muramwishe we muzana amafaranga we. Abaturage byabo ni bavuga ngo mu bijisho rya rubanda. Teragura telefone. We mugonze umuntu mugomba kuyamuha yuzuye muyamubarire. Barasa mu kirere bacaho. Bebe. Be filime. Barara. Mugabo urabizi fata gari ya moshi kuvana Bangkok kujyana Chiamanga urasanga ikibuga cy'indege bariho duhagurukira uno mugabo w'ibyigishushanyo bari kuvuga ngo sike ni icya boss wakavuga ngo biracanganye ngo wahita wemeza ko ari icya boss wabo mugabo hari indege mutegereje soko rya Kimironko rebe kwa Mutangana rebe soko hagati uyacaho azana Lebyan habona kamoto ariko akakamoto gake ahitaco kumbe nakamucoma yari ifite y'icyokezo turi muri Thailand Bangkok yibyaga kamoto kamucoma ahita komeza muri filime umuhanda hagati n'icyokezo mu muhanda hagati bebe yibye moto ya mucoma yibye akamoto ka mucoma byamusabye akazi katanu mugabo arabanza aragahambura sigara inyuma acaho bigabo biparika nabi hano biragonga imbere ya polisi traffic nyanya kirakirimo ntago nyiza mugabo yitacaho uyu mugabo afite ikintu ngo mu mugongo gihenze turi kwa Lamfongo akatahan urebe mugabo yinjira kuri no aho bategera gari ya moshi garategerejwe ku kibuga cy'indege ndagira ngo urebe filime hano ku kibuga cy'indege kini kibuga cy'indege cya gari ya moshi urebe va mu nzira we gari ya moshi iramucitse moto arayipandura mfite icyo ahetse ku mugongo ngo ni igishushanyo gihenze gari ya moshi irahagurutse iragiye mugabo arayiparamira nta muntu wangurikiye ariko okay ubwo nawe tuzahurire mu Gatsata ahita yiparamira nuko dutangiye filime yacu bimeze biti nakubwiye ngo filime wumvishe ngo ni kimomo umusambo bahuye n'umwicarizi igiheri cyahuye n'umushimi agahu kahuye n'umunyutsi bebe yaraje muri gari ya moshi arasinzira asinziriye yatangiye kurota ndagira ngo urebe filime yatangiye kurota ikintu cy'ikimaske kari ikimaske yatangiye kurota kimeze nk'ikiri muri zahabu arakiriba bararebana urebe afunga amaso nibyo ari kurota ikintu cy'ikimaske gikoze muri zahabu arakibika uno mugabo umenya ari umurara buri bori itajya imucika kumbe yari ari kurota yatoye zahabu nzazitora tu yakangutse ari agakobwa kamuri imbere muri gari ya moshi ubwo nawe ni umugenzi iyo usinziriye uvuga abantu bajya babimbwira ngo iyo nsinziriye ndavuga ndi mugenzi hari ikibazo kibirimo biraterwa naho utarenga nudakora icyaha kanongere nsubiremo madamu ntago nkeka ko dufite igihe cy'ibyo ahubwo turi kwihuta dutangire twibwirane Mr. Pardue genda kuzi we ntago nzi nyagasani uyu mukobwa si umugenzi bivuze ngo ntago waje mu kiruhuko ya naje muri business ukora izihe business business zo kugarura ibishushanyo biba byibwe ndetse igishushanyo kiri muri icyo gitibe gikoze mu ruhu nicyo nshaka none se ubu turava hano tujye aho turi bujye tuvuye hano urahazi kindi ikiganza cy'imbabazi bari bibona ni ikiganza cyo guca urubanza afite abarinzi umukobwa urahitamo icyo gishushanyo cyangwa bari abasore hari n'andi mahitamo ya gatatu nayahe menye mwaje mureba murangaye ni mureba aba bodyguard banje bandinda warebye hakurya iriya bandinda
mwereka abamonko bisinzire bananiwe basaza ntubone ukuntu bisaziye indoro yabo inyuma bameze nk'ibirura biri mu ruhu rw'intama nimumatiriza ndarekura imbwa z'intambara bari abasaza barakwica ni abasaza b'abamonko bashaje urabizi bareke batwica ni abasaza bisaziye kiri kubabeshyera ngo ni ba bashawurini kumbe ni abamonko bihaye imana bisaziye okay bisemo ikiganza cy'imbabazi uyu mukobwa ngo ni ikiganza cy'imbabazi nkunda iherezo ryo rwose rishimishije pe umukobwa afata ikishushanyo ngo kirahenze ariko urabizi nta nkoko iruka urabizi ntago nakirekura kikuri mu kuboko y'icyuma baramuniga baradomana muniga iyo filime niga baramuniga batwara ibora ntago warutwara bora umukobwa ni igisambo nawe ahita agakenyereraho bebe sane dongo ku mutwe umukobwa uretse shingataro yewe umukobwa muretse nago watwara boro uyu mugabo ni igisambo cupa ku mutwe kayu yuzo do kobwa nindwanya habuze gato igikobwa we ushaka kunyica Kasemu muraziranye ariko Kasemu ninde Kasemu ni wa musore wamugendagaho kuri moto karatwaye imodoka ntago baziranye umusore isa kingirana umukobwa ashyiraho ikimamiyo tayimanukira soka gari ya moshi iri kugenda arayiparamira n'umusore ni igisambo tu cyangwa akaba ahetse imari ihenze cyane kuko abantu bose bari kuyishaka mafi birahindutse gari ya moshi sinyigenzemo paramira hano manukira mu kazu hari uwari guhamagara witwa ngo Mafi niki kindi ufite bisegonda nde bandi waca isanze hano hafi aho ngaho ugiye n'amaguru isaha uraza kubona bisi umva nta moto ndi bufate nta gari ya moshi nta nubwo nshaka kugenda nta bisi nkeneye muze mumfate cyangwa mubireke igihe ufite imari niyo magambo yababwiye bakise gute Fountain of Youth iriya nzu yanyu n'amatapa yirimo ibishushanyo bimanitsemo isaha ya sogokuru wawe ibishushanyo umuswa Charlotte urakeka bino birarangirira ntago twaje guhura na voka wawe kugira ngo ibintu byose ubitware n'umugabo n'umugore bari gutandukana kuki turi hano okay iby'intebe n'ibyo mu nzu byose ubitware ariko umwana ninjye uzamugumana byo ntago tuzabisererera shaka voka rero ubiburanire kuko umwana sinamuguha urebe umva agenda ndebere West Wing nanjye ndaza kuba ndeba hakuri no wa mugore bita Charlotte uri guhana gatanya ugeze hano ari guhana gatanya n'umugabo Luka kuki uri mu Bwongereza wa musore twatangiranye Luka Charlotte harashize umwaka tutabonana ese musaza we ntago agomba kuza kukureba turi famiye umugabo umwana mutameze ate ni umunyabwenge umugabo harya ni Henry yitwa Harold we ntagaze ubwenge uyu ni musaza we unabizi uri umuhanga umugabo wawe ni inkende nari mbizi ko mutazashobokana umva rekeraho nawe nibwo bikiba ese uri mu bibazo ko uje kundeba ese kano kazi reka ukwiye kubukora umva utangiye kungira inama z'ubuzima se ni inshingano za musaza wawe ndi umuhanga mu byo nkora ndanabikunda umukobwa akora muri mizi turi batatu twagize ibihe byiza njye nawe na papa ese ntabwo ukumbuye biriya bihe ibyo uvuga ni imyaka 10 ishize papa yarapfuye njya kurera umwana nibonera akazi we sinzi ibyakubayeho usigaye wita umurinzi wo muri mize uturuka nk'umuntu muri famiye y'abantu bakijijwe ese wabonye iriya shusho ya Bikira Mariya ateruye Yesu akantu kari ku ino rya Yesu yaza kureba ngo harimo ikibazo yaza kureba ni musaza we nta kintu mbona koko reba hagati y'abamarayika babiri ndetse urebe hagati ya twatu baba bambaye ku mitwe
umanuke ku kaguru k'umukiza wacu pink toes. uri kubona ino rya pink In the blue velvet. umugabo ashinguzamo igishushanyo muri miza ahita kwepa yibye igishushanyo uyu mugabo yibye igishushanyo ahantu mushiki wakora ni Luka umugabo yibyemo igishushanyo bino bishushanyo biba bihenze bimanitse mu nzu ndangamurage arakibye aramanutse ahantu mushiki wakora nahaje kuhiba uno mugabo ni umunyoni uno mugabo ni umurara turebe umugabo acaho Luka wibinkora yibye ku kazi ka mushiki we bino ni ibiki winjiye mu gihugu iminota 10 none wibye igitabo First, get in. injira mu modoka nimba ushaka nkigusubiza ukagisubiza ku kazi injira It's now or never. nutinjira ntabwo nkiguha umukobwa yinjiye mu modoka ni mushiki we polisi irabakurikira mu mujyi hagati turirondere mu Bwongereza iyo filime singa imodoka You underestimate my choice in cars. ntabwo uri bucike polisi usuzuguye amahitamo yanjye mu guhitamo imodoka singa akamodoka You're not here for that. ntabwo uri hano uje gutwara iki gishushanyo gisubizeyo umukobwa arashaka igishushanyo Painting back. urashaka kino gishushanyo ko gisubizeyo njye ndashaka usubira mu buzima bwacu bwa kera twarimo twari ubuzima babanagamo kera na papa wabo akiriho And his fat little toes. singa hano yo polisi yakurikiye mu gihe hagati bino bikwiye guhagarara ni mushiki we ubuzima babanagamo mushiki we ngo yabuvuyemo ajya kwishakira akazi ajya kwirerera umwana bebe zirasigara iki ni icyaha arakwepa katanu iyi filime ahita aparika mu rumodoka rwari ruri hano urumodoka ruhita rumukingirana polisi ivayo iramubura aparitse mu ikamyo indani mafi fasha bimeze neza yego bimeze neza polisi turayikwebye bahita batsa sikaniya yaba igikamyo barigendera uracyakorana n'ikipe ya papa yakoranaga nayo kera Deb Mafi Charlotte bimeze bite iryo gishushanyo cyanjye mugiye kugikorera iki yambaye ga nta kintu agikora bahise afata cya gishushanyo avuye kwiba batangira kugipuriza inyuma nta cyahindutse buri gihe wiba ibintu kandi ntabwo babiguhagije ukiba ibindi iteka wibwira ko uzanyurwa nuramuka ugeze ku kintu uri gushaka ariko ukigeraho ugakomeza ugashaka ikindi mbese nk'uri guhiga zahabu zitazigera zishira. You've outsmarted yourself into not even believing that there can be a pot. You've chosen comfort. We wahisemo ubuzima bwo kumva utekanye. But your entire life. Ariko buriya si bwo ubuzima bwawe. Life is about. Ubuzima buriya ni ugora uvumbura ushaka ibintu bishya. Get to some treasure at the top. Abantu ntabwo buri umusozi bagiye gushaka yorega ubutunzi. Mystery about why the journey is more important than the prize. Papa yajyaga atubwira ngo urugendo nirwo rw'ingenzi kurusha icyo uri buze guhembwa urangije urugendo. That you have to go on the journey. Ariko urugendo basi wona rugiyemo ariko we nta nubwo ushaka kujya mu rugendo. That's not good. Hano nta kintu kiriho. What's not good? Ni iki kitameze neza. Igishushanyo avuye kwiba nta kintu ngo kiriho bashakaga. I'm sorry. Mbabarire. To both of you. It's been a long day. Stop. Mwembi mumbabarire. You're right. Charlotte wavuze ukuri je nibeshye mushiki we. And I love you. Uri mushiki wanjye ndagukunda. Call this right. You can have your painting. Fata igishushanyo cyawe ugisubizeyo. I can see you doing that thing. I just need you to breathe. Ndagira ngo uhumeke. When she's mad? Iyo warakaye. Breathing. Wanga guhumeka humeka. Come on, we'll do it together. Mfashu humeka ni mushiki we. Humeka fata igishushanyo cyawe ugisubizeyo. Ndagukunda. Okay, duhumekere rimwe. We're just gonna breathe. Tugiye guhumeka twinjiza umwuka imbere. Funga amaso uhumeke. 1, 2, 3. Rimwe kabiri. Ahumetse amupuriza umwuka ahita awuhumeka cyane. Rebe. Possible deniability. Will you help me get her up? Fasha tumukangure mfasha. Baramusinzirisha. Mu rukamyo. Kira gishushanyo avuye kwiba hari ibintu bagishakaga inyuma none ntabyo babonye. Ni ibicu no mugabo Luke yashakaga. Urebe, we na mushiki ngo nibwo buzima bari babaye mu kera. Babayeho bahiga ngo na papa wabo mukobwa bivamo. Umeze neza umukobwa yakangutse yisanga yicaye muri gare Nyabugogo. Umeze neza? Musazi uri umuzinzirije. Iyo.
yakangutse yisanga hano ye do ye agaruye ubwenge gusa igishushanyo arakigaruye umva abashinzwe umutekano bari kubaririza ibyawe ubuze amasaha menshi iyo nza kuba ibyaha mbirimo murakekana ari kugaruka habereye icyaha ntabwo waba uri umunyabyaha wa mbere ugarutse habereye icyaha ushobora kuba uri ba bantu bafasha abanyabyaha biyoberanije urinde special detective Jamal Abbas the Interpol polisi mpuzamahanga njye banyita Charlotte Purdue ndi gushinjwa mbeshyirwa Did you know your brother's linked to a string of high-profile? Ese musaza urabizi ko ari gushinjwa ibyaha mpuzamahanga bijyanye n'ubujura bw'ibintu by'agaciro bihambaye yakubwiye iki nagerageje kumuhagarika ariko igishushanyo yagitwaye nabibonye ku mavideo basi mbwira ahari ni ukuri menyana umusaza wanjye ari niwe muntu wa mbere namenyesha kuko yanshyize muri pozisiyo mbi nanjye ku buryo ki nshobora no kuba nakwirukanwa reka mbigufashemo rwose ariko nituramuka tumenya inyuma ko ukorana nawe ntabwo nabasha gukora icyaha nk'icyo ngicyo rwose cyo kubeshya ngo nkorana n'umujura cyane gatozi urakoze n'iki kindi yibye nawe se uri detective cyangwa ukora muri mize kuri kubaza ibindi yibye bakinguye hano bazana bageze hano nakibonye ikindi yibye bisa nk'aho akazi kawe hano karangiye rero hano hari igishushanyo kindi gihari yaje kureba umugabo numvisha ibyabaye umwana aragumana nanjye Thomas wakoranye na musaza wawe mu bujura ntago naguha umwana wanjye n'abavoka baraza kuvuga ko uri umujura bite mwana wanjye umugabo n'umugore batandukanye ugiye kuba usigaranye na papa wa majoro make mama byose bimeze sawa biraza kumera sawa jya gucuranga umuziki akana hano umenya ari agacuranzi Charlotte ya Jana hafi umeze ute ntabwo nishimye ari hehe Ajana Ruka shukura musaza Ruki shukura musaza bagabanya imiziki okay yarakaye mutuze ntihagire uvuga icyo turi guhiga mpaka ninjye ubyivugiye urasa neza sheri umva kubeshya nakoze icyo wakoze byinshi Deb bite sheri Wori Owen Carver I do the money njye icyo nkora n'ibijyanye n'amafaranga yo kubaho mbwira impamvu mwanyirukanishije ku kazi ubu nirukanwe gute musaza waza kukaza akiba bahise bamwirukana mubwire we're looking for the fountain of youth turi gushaka fountain of youth cyangwa se ni umugezi w'ubuto abagiye babyumva mu mateka iyo bavuze ngo umugezi w'ubuto ni umugezi unywaho ntuzigera usaza ukazabaho iteka ngo niwo mugezi bari guhiga ngo bari guhiga fountain of youth ndetse ni naryo zina rya filime Please, no. Hoya. Again. Nanone se. Ninki ugomba kubyivugira. And you're paying for this. Niwe wishyura ngo bagushakire yego. Uyu mugabo niwe mukire uri kwishyura ngo bamufashe gushaka uwo mugezi w'ubuto. Your motivation being more. No kuvuga ngo icyo ukeneye kuri uwo mugezi ni ukugira imbaraga n'amafaranga menshi. Spectacular face cream. I'm dying. Ndi gupfa. Rwaye kanseri y'umwijima. Nyeneye uwo mugezi w'ubuto uno mukira afite amafaranga yashatse babano menyereye guhiga ubukungu n'ubutunzi cyangwa se bya bintu bya kera byaburiwe irengero bamufashe gushaka umugezi w'ubuto arwaye kanseri y'umwijima ari gushaka ngo bamufashe gushaka umugezi w'ubuto wamusubiza ibuto akongera akabugira ubuzima buzira umuze birababaje. If the fountain restores youth and health, maybe it can save me. Nimba umugezi ko gusubiza umuntu ubuto n'ubutunzi n'ubuzima bwiza wanabara pano ubutunzi ubuzima bwiza. Ruke kino kibazo tugomba kukiganira twenyine pana hano tukiganirire hano. So my brother has sold you on me. Musaza wanjye yaguhaye igitekerezo ngo mugiye gushaka ngo ji cyangwa umugezi. I sold him. Igitekerezo ningi washe kukimuzanira ahubwo ngamfashe dushaka uwo mugezi. Then allow me to clothe the elephant. No rero reka inzovu iri muri iki cyumba njyewe. You are proposing that there is a literal link. Bega uri bari kukubwira ngo hari ahantu hari umugezi wa maji uwo mugezi ngiyunyweye ukira ubuzima buzahoraho. You and I both know. Charlotte ngera turabizi ko mu bintu byose abantu bumva ko bitabaho bumva nk'ibihuha cyangwa se byabayeho kera bumva nk'imigani hari ukuntu
kuko uri kuba kubirimo. talks about it. Mahabharata yabivuzeho. Alexander the Great yavuze kuri uwo mugezi. I know the stories. Iyo story ndayizi. One story. 5 Inkuru ni imwe, imigabane ni itanu. cultures over thousands of years. And I'm so Imico myinshi n'inkuru nyinshi cyane. I returned it. Niyo mpamvu mwashatse kwiba kiriya gitabo se. You are free to help us. Turashaka kudufasha. Don't you tell me that your primal curiosity Utambwira ko amatsiko yawe yashize. great mysteries Mushiki we. is a 9th century Tibetan scroll that posits Ibi byanditswe mu kinyejana cya 9 n'abantu bo muri Tibet. the location of the fountain. Ahantu hameze nk'aho haranga wa mugezi w'umuntu anywa akazahora hiteka. Ni umugezi w'ubutoni ko bawita ariko n'umugezi unywa ukazaba hiteka. Is that location Bikavuga ko uwo mugezi ngo wahishwe n'Imana. God? Ndetse Imana ikawisha abantu ngo batazigera bawubona bakawunywaho. We believe knowledge of the location was passed down in peace Ndetse tukaba tuzi ko generation amongst the most learned. hari uburyo hagiye hasigara hirya no hino mu miryango, hirya no hino hagasigara inzira zishobora kuba zadufasha kugera kuri uwo mugezi. These people were called protectors of the past. Hakaba n'abandi bantu bashinzwe kurinda uwo mugezi kugira ngo ikiremwa muntu kitazamenya aho uri, aribo bitwa ngo ni abarinzi. And their job is to keep that path concealed. Akazi kabo ni ukurinda uwo mugezi uko byamera kose. Hari abantu ngo bari gufasha Imana kurinda uwo mugezi. Ni umugezi ngo urindwa n'Imana. Imana niyo yawusha ikiremwa muntu, irangije shiraho abandi bantu bitwa ngo ni ba protectors bagenda basimburanwa mu bisekuru kugira ngo babashe kurinda uwo mugezi ikiremwa muntu kitazawubona. Ever met any of these protectors? Mwigeze muhura n'abo barinzi se? We'll tussle with one until Bitwa ngo ni abarinzi. Ngiye hari umwe twahuye muri Thailand. Well, if the protectors Nimba bitwa protectors n'uwitwa Imana bari kurinda uwo mugezi, kept secret, maybe there's a hashobora kuba hari impamvu. anything of value is protected. Charlotte, ikintu cyose gifite agaciro kirarindwa, kikarindwa n'Imana se. The prize, the bigger the protection. Uko ikintu gihambaye niko n'umutekano wacu urushaho guhambara. Umugezi turi kuwuhiga twe. The myth of the fountain says it will tempt you with everything you've ever desired in the palm of your hands. Uwo mugezi ngo bivugwa ko iyo ugezeho ukureshyareshya kurusha ibindi bintu byose wigeze ukora mu ntoki zawe bikakureshya. All you have to do Icyo ugomba gukora ni ukunywa ukiwugeraho. infinite health. Ukagira ubuzima buzahoraho iteka, ubutunzi, ubwiza. There is life. Ubwiza nyine ukabubona. Nurumva iyo unywa mugezi w'ubuto ntusaza. Buriya mwamubona muri beza mwishuka ariko ugenda usaza iminkanyari kaza kagasura tukakabura. There is also death. Ariko hari ubuzima haba hari n'urupfu. This could be the most important. Charlotte, gishobora kuba aricyo kintu cy'ingenzi mu buvumbuzi bw'amateka cyaba kivumbuwe. Will be synonymous. Tubasha kubona uno mugezi, Discovery. izina ry'umuryango wacu ryazamuka. 6 artists made a pact to reveal the location. Mu mwaka w'1600 abahanzi 6 barumvikanye bagirana amasezerano yo kugira ngo babashe kuvumbura ahantu uwo mugezi uri. Hit a clue. Bamaze kuhavumbura bagenda bahisha ibimenyetso bishobora kukugeza kuri uwo mugezi, babihisha muri ano mataburo bashushanya cyangwa se bino mwita ngo ni ibisigi, paintings. Behold, Caravaggio's the tape. Kimwe mu gishushanyo cya mbere babanje guhishamo inzira ya mbere cyangwa se ikimenyetso cya mbere cyabasha kukugeza kuri uwo mugezi ni mu gishushanyo cyitwa ngo gufatwa kwa Kristo. Ubwo Kristo bazaga kumufata, ni igishushanyo cyashushanyijwe n'uwitwa ngo ni Caravaggio. Ikimenyetso cya mbere bagihishe mu gishushanyo ano mataburo mujya mubona ashushanyije ya kera. Ni igishushanyo cyitwa ngo ugufata Kristo. Ubwo bazaga gufata Kristo ari gusenga bagiye kumwica. Rubens, the descent from the cross. Nanone ikindi kimenyetso cya kabiri kikaba gihishe ngo kumanura Yesu ku musaraba, cyashushanyijwe n'uwitwa Rubens. Bildens, Christ's disciples on the road to Ndetse Emmaus. nanone ikindi gishushanyo cya gatatu cyahishwemo ikindi kimenyetso kigaragaza aho hantu, ni ikimenyetso cyashushanyijwe ishobora kuba yadufasha kumenya inzira yo kumenya aho uwo mugezi uri. Sometimes it's painfully obvious that we're Rimwe na really rimwe birambabaza kuba bigaragara ko tuvukana wa mukobwa we, kuko twese dufite ubwenge. Mvuga ukuntu gitangiye kumwipanga hakaza. well, most of them are destroyed. Iyo biriya turayikora, izo biriya zose barazirimbuye, izo ngizo zari zirimo amakosa, situzi nimba hari isigaye. Mbega bari bapurintinze biriya zirimo harimo ikosa rimwe rivuga ngo muzasambane, no kuvuga ngo nimugasambane, ngo zose barazirimbuye. Iyo Bibiliya barayikurahe, ngishobora kuba ariyo yabafasha kuba bagera ku nzira. not all destroyed. Ntabwo ari zose zarimbuwe. I think I might know where one is. Ndakeka nzahana iyo Bibiliya y'ikosa imwe iri, bakiri aho barabinjiranye. Amaboko aho tuyareba, amaboko aho tuyareba. Amaboko aho nyareba. You two, other side of the table. We mujya hakurya. Charlotte Purdue, Charlotte Purdue wrongfully accused. ushinjwa beshyerwa. Squambwi Abbas? Detective Abbas If Interpol. where he was, Wivugisha first to know. ngo menyana umusaza wanjye ari wabo wa mbere mu kwakubwira.
Nah, no need to introduce we yourself. nta mpamvu yo kunyibwira. I've been following you all for the maze past. umwaka n'igice nguhiga. I know more about you than you know about each other. uziho byinshi kurusha uko abantu bakuzi bari hano bose. Luke Luke and Charlotte Purdue, na Charlotte Purdue, children of the esteemed abana archaeologist ba Harrison Purdue, archaeologist Harris Purdue, his old teams here. n'ikipe yakoranaga nayo yose papa wanyu muracyari kumwe nayo. Notable addition. Owen Carver. ndetse muri kumwe n'umukire Owen Carver. Somehow turn your father's prestige gute ibigwi bya papa wanyu byari byiza mushaka kubyangiza international criminal enterprise. mukabihindura enterprise y'abagizi ba nabi. 6 priceless masterpieces. mwibye ibintu bidafite agaciro kabarika kari hejuru cyane n'ibishushanyo bitandatu mubikuye ku migabane ine y'isi. We now find ourselves with the thieves and none ubu painting ibisambo turabifashe all under one roof. n'ibyo bishushanyo turabifata icyarimwe. El Greco, El Greco, the De Velasquez, the Vilden, The Vildens, Rubens. Rubens, Oh, look, Charlotte, Charlotte, another Rembrandt, Ndi Rembrandt. and somewhere. Ni filime. Rebe, ka kagabo. Mwese mupfukame ka kagabo twatangiye yibi akavuga ngo karashaka igishushanyo cya boss we yibiye muri Thailand. You too, Mr. Policeman. Mr. Policeman nawe pfukama. I'm not happy, Luke. Luka ntabwo mwishimiye. You make me come long way to find... Watumye mfata inzira ndende nje kukureba. I've been trying to find you. Nanjye maze igihe ngushaka. You gotta pick up your phone. Ariko ntabwo yitaba telefone. Ibi kigo ryari ko kibye umuntu none kiri kumubwira ukuntu cyari cyaramubuze kuri telefone kandi aricyo cyamwibye. Stole my boss's painting. Wibye igishushanyo cya boss wanjye. Very bad. None byangaragaje nabi. You're for chop chop. Waransebeje. You think I'm dumb? Ukeka ko ndi ikigoryi? Ariko ibyo bihita bituma uba ikigoryi ahubwo. I'm not dumb. Sindi ikigoryi. Tumunyabwenge. I follow him. Nakagabo kagufasha tukayo tugufi. Mr. Interpol. Uyu mupolisi Boss man. Mr. Mpuzamahanga, polisi mpuzamahanga mazigiye mukurikirana. Very clever. Ni umuhanga. But he's not so clever to know. Ariko ntago ari umuhanga kuko niyamenye kuko yaguhigaga nanjye namugendaga inyuma. And your painting's right there. Dore n'igishushanyo nakwibye ngikiri. Oh, and you can take it. Gifata ukijyana. You'll have me. And I can make you... Ikindi nanagukiza. How you did that if you dead? Wangiza gute ngiye kukwica. You had to work so hard, but your skill and your... Ufite ubwenge kuba wangizeho. Take a look around. Ukwiye kubihemberwa reba hano hose. Things in here. Hari ibindi bishushanyo bigera muri bitanu. Nabiguha. They're mine anyway. Nubundi ubu n'ibyanjye kuko ninjye ufite imbunda ntago ariwo bimaye. Hari ikindi kimwe kidahari. Caravaggio. Cya Caravaggio kirenze. And that is the big Icyo rero shining cherry. icyo cyo kirarenze kiranahenze kurusha ibi byose ubiteranije. So you let these 4 go. And Bano bane turi kumwe bareke bagende cyo gishushanyo cya gatanu giguye. Arabireba. Okay. Okay. You 4. Mwebwe bane musohoke mugende. Luka wisara genda. just... Genda. Mushikiwe. Kipe yose aribwiye ngo igende na wa mukire yivumburiye wamuhaye akazi. Umukire yivumburiye bita bamwita nde harya. Uriya mukire we uri usohotse nyuma. Mukire wabahaye akazi ati mwe munshakira amazi y'ubugingo. Niho. Where is it? Kiri hehe? Ibyo nabyo kanze nyikwereke. Igishushanyo ngo cya Caravaggio niwe gishushanyije. Kiri hano. Hano no guri cyurebye. Here. Zano. Zamura radio farime. Arabacanga. Subiranamo. Ho. Top. Subiranamo. Ho. Sasu. Ifrim. Yo. Fande. Ho. Top. Ari hasi. Yarabateranije ayitacaho bucece mu gace ndimanuka uzabara zansange mu gatsata do twagiye bano basigaye basubiranamo barasana polisi n'amabandi byose meze sawa. Ni Interpol yaje no gufungura n'amabandi yari yarubatse ku mazi yibera ku mazi nta nubwo wabona transport n'ukuntu bakurikira baramuyobye n'umupolisi bimeze bite filime baragiye kugenda ko barahubutse bagiye gushaka Bibiliya. Kumbu yarebye hano nawe yarabibonye ya Bibiliya iri mu mashini. Bibiliya irimo ngo amakosa. Bibiliya bakoze amakosa bakandikamo ku itegeko rivuga ati ntuzasambane, bo banditsemo ngo uzasambane. Iyo Bibiliya bari gukeka ko ari irimo inzira
ishobora kubageza kuri wa mugezi w'amazi y'ubugingo. Iyo hano wari uwaje n'umugabo tutazi, abona amazi ari mu kirahure, amazi ari kwaka. Bebe, fata amazi, kumbe ni Luka. Luka yabonye akarahure k'amazi. Aya ni amazi y'ubugingo. Reka nyanywe. Arayanywa. Luka agiye kubona mushiki we n'umwana we. Luka abona bari kugenda basaza. Wiyanywa nibyo yarose. Yahise ayamena. Amazi yaragiye kunywa, abona mushiki we n'umwana we bari kugenda basaza, ahita ayamena. Luka, Drink. inywa indakire. Iri mu ndege. You realize you still talk in your sleep. Ese urabizi ko iyo uryamye uvuga mu nzozi? I keep being told. Bahora babimbwira. Of justice. Ubu butabera buri kumpiga. My son is now. Kiza cyane nuko umuhungu wanjye turi kumwe. Wow. Was that two? Umwe tubiri dutatu. Just getting started. Kandi ubu nibwo ngitangira. We finally found that sense of adventure you've been lacking. Found? Urabona ko bintu watangiye kubikunda. Ibi ni ibintu wanzanyemo ntabishaka. Thought my next adventure was going to be raising a family. Numva ko ibyo ngiye kujyamo bigiye kuzamura famiye yanjye. Trickier than I expected. None biri kunshuka bingusha umutego kurusha mbere. I don't envy your situation. But I am sorry about the marriage. Wihangane ku by'urugo rwawe rwasenyutse. Change. Turns out. Nari nzi ko umugabo wanjye azahinduka. He has all the characters. Ariko imico yari afite ni nk'iyimbwa ntiyahinduka. So does that mean he could lick his own Except the loyalty. loyalty? Usi hatandukaniye n'imbwa nuko imbwa yubaha basebuje. Mbega imbwa niyo kwizerwa n'umuvandimwe utaguhemukira. Look at her now. Back in the saddle. Niba hano twicariye turi kunywa ka champagne. You knew I was going to get in that car. Charlotte. Wari ubizi ko iriya modoka nuza nzayicaramo. I know you. Ndakuzi. We're kids. Even when Kuva turi abana. do an adventure, what Iyo you uvuga ngo hoyanga ibyo bintu sinshaka kubijyamo. always just let me. Byabaga bivuze ngo yego urashaka kubijyamo. Let me help you help me. Okay, reka ngufashe kumfasha. Now, was that 3 glasses or 3 bottles? Ese wanyweye ibirahure bitatu cyangwa amacupa atatu? Okay. Okay. What do you think you're going to get from this fountain? Ese uwo mugezi urakeka uzawukuramo iki? Ntacyo. Dad, recognition. Papa. Deserves it. Kwibukwa. Insist upon it, but I will. After what he achieved, Nyuma y'ibyo papa yagezeho. was it to him? In our family, Isi yose muri mideni ryo kumuha icyubahiro ndetse n'umuryango wacu ko twagiye tuvumbura ibintu birenze. He doesn't need reverence because he's dead. Papa wacu nagakeneye guhabwa agaciro ko n'ubundi yarapfuye. Saying is, you need reverence. Ahubwo ukeneye guhabwa ako gaciro ngo nk'umuntu wavumbuye umugezi w'ubugingo. I know you better than you. Ndakuzi kurusha uko wiyizi uri gushaka izina ryawe. Excuse me, can we have the bottle, please? Thanks. Sigira iryo cupa hano. thank you. Oh, Bebe, just warming up. shaka ko wari uri gutangira. Adventure? Let me enjoy the adventure. Siwanzanye muri adventure reka rero nyinezerwemo nanayisindemo nkwereke. Tugeze ahitwa Austria, mu murwa mukuru Vienna. Katurore. Kumbe hakuri no muri Austria. Yo. Baparitse hano. Leaving him. Oh, he's fine. He's with a billionaire. Umwana siko tumusize ari kumwe n'umukire utunze za miliyari. Murphy, stay out here. Urasigara hano hanze? Take these. Kira tuno. Your ears will stay. Udushyire mu gutwi turaza kuba dukominikana. Mr. Perdue, I assume. Mr. Perdue, I am the head of the rare books department. ninjye ukuriye ibitabo bidasangwa ahandi biba bihishe department yabyo. Quite generous. Mr. Kava yabasabiye ko mwaza mukajya gusoma ibyo bitabo. On Picasso's pre-cubist. Ibyo wanditse kuri Picasso wa mugore we nawe birarenze. Thank you. Uri umuhanga murakoze. Baramuzi. Yeah, so would you like to follow me? Mungurikire tujye kubereka bimwe mu bitabo utasanga handi. Assassin. We mushaka abapolisi nibaza muhagarike ba mafia na monkeypox Angina. na angine na Ebola niza muyihagarike. Ni ibigoryi. Restaurant in Vienna. Iyi niyo restaurant ya mbere muri Vienna. Great care. Turaza kubitaho. Now leave you in peace, but before I go, may I say mbere yuko ngenda nabaza hari icyo mwamukeneye? donation to the library. Reka tubanze turagushimire kubw'impano watanze kuri iriya somero. Well, I will relay the sentiment. Auf Wiedersehen. Bye. Ahita basezera mu kinya Austria. Ca uyu mugabo ngo yagiye atanga impano kuri iriya somero. Do you want a drink? Ushaka icyo kunywa? Or
Do you want? cyangwa urashaka icyo kunywa kidasembuye? No, I'm fine for the moment. Muri kano kanya meze neza. Ni wa mwana Thomas. I hear you're some sort of musical. Barambwiye nguru umuhanga mu by'umuziki. Nanjye ni kubajya bambwira. I get the feeling you're not one for small talk. Ariko menya udakunda utuganiro duciriritse. Nawe niko nkeka. Twa tuganiro nyine tw'abana two. You're rich. Mama yavuze ko uri umukire. By price? Hari ikibazo nkubajije? The floor is yours. Ikibuga ni icyawe mbaza. Are you? Uri umukire bingana iki? Rich. Ndi umukire biteye isoni. The B? Ku buryo suri babantu batangizwa n'inyuguti ya B ba biliyoniya mbega batunze za miliyari. Yes, it does. Yego. Do you have a boat? Ufite ubwato? Yes, I do. Yego ndabufite. How big? Bungana iki? 120 metero 120. A plane? Ufite indege? Just on my plane, and I have. Iriya twajemo ni yanjye mfite n'indi ya kabiri. Necessarily. Birarenze. Planes. Hari indege. And then there are. Hakaba n'ibidege binini cyane. We're on the baby one. Twari turi mu gatoya buriya. It's my turn. Nanjye reka nkubaze. Buretse? You did say the floor was mine. Wavuze ko ikibuga ari cyanjye ngo nkubaze. Are you satisfied? Uranyuzwe? Kumbwiye ngo urakize ariko uranyuzwe? Waranyuzwe? Mugabo yaracece. No. Oya ntago nanyuzwe. Mugabo yarumiwe. Did you set me up? Nagatego wari waneze. That was good. Mwana urarenze. Fräulein. Urabizi? 2 glasses of Zana ibirahure bibiri bya champagne iki cyana n'igikuru tunywe champagne n'ubundi dusinde ndumva ari igikuru. Umugabo yumvise ibitekerezo by'umwana ahita asaba ibirahure bibiri bya champagne. Bano binjiye mu isomero. Ifite ahantu ngo basanga ibitabo utasanga mu yandi masomero. Bya bitabo bya kera hano usanga library zina ntimusoma n'uturayiburari dutonya mwisomera amacupa n'amaninja. Sinzi ikibazo mufite. Sinzi umuntu wabaroze. Babinjije mu gikaro ubona babinjije ariko nibanga rikomeye. Not bigikaho. to see this. The Wicked Bible is our crown jewel. Iyo Wicked Bible ni umuringa wacu wambaye cyane tubika ahantu hadasanzwe. Ni Bibiliya babanje gusohora bwa mbere izamo ikosa itegeko rya 6 aho kuvuga ngo nimugasambane rikaza rivuga ngo muzasambane. Baje hano. Iyo Bibiliya. In fact, it is not the only thing. There is another misprint in Deuteronomy 5. Umva, iyi Bibiliya rero buriya nta nubwo ikosa riri hariya gusa havuga ku mategeko y'Imana, ahubwo iyi Bibiliya ngo bayiprintinga no mutari bazi bo bari babonye ryakosa ni muri Bibiliya rivuga ku mategeko y'Imana, ariko ngo nanone ngo mu gutegeka kwa 2 umurongo wa 5 ngo iyi Bibiliya ya mbere yari irimo amakosa, ngo hari handitse ngo icyubahiro ngo kibe ng'icy'umwami wacu, ngo Imana yacu ngo yatweretse ngo ikuzo ryayo, ngo itwereka n'agatafari kayo k'igitangaza. Yesu Kristo. Wacho naryo ni kosa riri muri iyi Bibiliya batari bazi. Looking forward to seeing that. Reka twizere ko ayo makosa yose turi buze kuyareba, turi buze kuyasoma. Babaha Bibiliya muyisomera hano mu birahure gutyo. Baje kureba rya kosa rya mbere ririmo rivuga ati muzasambane. Icyo ni kosa rya mbere bakiraho kwisomero hari ya Paritse. Jado. Bebe. Kumbe wa mukobwa ari muri ba protectors n'abarinzi bashinzwe kurinda bira bintu ngo ntihazagira umuntu bigeraho. Hari ibintu kiremwa mu Imana yabihishe ishyiraho n'abitwa ba protectors kugira ngo bajye babirinda. Umva hano tuje nk'abakera rugendo ntago tuje nk'abarakari bahita binjira. Umva baraje. Umve binjira. Bebe mukobwa shira hano isomero. Bebe na genge yazanye n'abantu benshi. Sheri wawe ari hano n'abasirikare benshi cyane. Biragoye. Nibiki bigoye kumbe yambaye akituma no mu gutwi. Leave what to you. Bidecere. Direct me to the little boy's room. Umva nyere ku bwerero bw'abahungu. Turi mu isomero ni isomero rinini shawo. Nothing yet. Sure he's here. Oh, he'll be here. Bazasenya utubari babubakire. Amasomero muzajya musomeramo ibitabo bareka ibintu byo kububakira utubari kabisa. Kobwa ari hano. Mbere wakinguye hano kivayo. Kiza cyububa aza yububa abatuziye bari. Abatuziye bari he? Bebe. Yaramureba. Yandaya y'ingomiri he? Well, that was easy. Ngwiki? Kimutotsa cyumva ngo yandaya y'umugomiri he? Kumbe yaramuri inyuma. Urebe. Baragifa. You made it. Asha wabikoze kabisa. Looking for a book? Uri gushaka igitabo? You know they're all in German.
ibyo bitabo byose biri mu Kidage. Mbwira icyo nasoma. Nietzsche. Nietzsche. Nicyo gitabo wasoma. Happy endings there. Ni igitabo kirangira neza. It's like being abandoned in a sinking ship. Ni igitabo cy'umuntu bataye mu bwato ngo arohamiremo wenyine sha. Nanjye ejo bundi mwaransize ngo ndohame mu bwato. You know, I did mean to say I'm sorry about that. But Nietzsche said. Icyo gitabo ariko cyitwa Nietzsche. That what doesn't kill. Si cyo cyanditsemo ngo ikitakwishe. Only makes you. Gituma More angry. Urakara cyane. Cyari kigiye ko cyaramutaye ngapfe. Kobwa arabanza afungura hano. Gaki gaki. Okay. Bebe. Afata furari ye. Kobwa kora imbunda. Mfite icyuma n'imbunda. Hitamu. I have a scarf. Ngiye mfite furari. But I'll give you. Ngiye kugwa amahirwe yo kurwana nawe ariko ndebe nimba wankubita. Yewe. Ntambara. Bano bari hano bari gusoma Bibiliya ariko bumva mutwe itumanaho. Mutwe. Kivuga ngo mushiki wanjye atekereza ko tekereza ibiki. Kobwa. Kirano n'indwanyi. Kira utangwisha. Babarire. Protect us. Iryo tsinda avamo. Shinzwe kurinda iby'Imana yahishikire mwa muntu. Ari ibintu kiremwa muntu kitagomba kumenya nk'umugezi utuma udasaza ngo upfe. I think your sister's right. Mubano wanjye nawe ntushoboka niko mushiki wanjye yavuze yego. Karamuzinga. Ari gobotora. Uretse. Asi. Bebe. Acho. Sasu. Nano hari umugozi. Stop making this. Ekeraho gukomeza ibintu. I'm gonna have to. Bitise ndakwica. Gwiki? Wikwigira ngo udashaka kunyica n'ubundi. Mukanya nari uncombye icyuma. Slow you down. Hari kugukerereza. Okay. Well, I apologize. Mbabarire. Because I clearly missed. Nakumvishije nabi basi. Friends? Tubi inshuti. Urabe. Karamuniga. Gakandagira hano. Karamuniga. What you're looking for. Ntabwo uzi ibyo uri gushaka. Arakazirika. Arakirenza. Arakanaganika. Kanaganika. All right. Urabe. Think about us a minute. Ndakeka bino biranyongerera umwanya. Arowamanura. Baby, bano bari hanze. Okay, they've covered all the exits. Inzira zose zisohoka bazizengurutse ntabwo muri bonaho umusohokera. Any joy? Any joy? Mbese biti? Nta kintu kiraba. Disappointing. Yabaje. Dukoreshe plan B. Plan B. Mupango wa mbere uranze bakoresha plan B. Nta kintu muri kumvara? Nta kintu muri kumva kinuga? Bari humuriza. Bismaba. Kinangwe muri kubyumvara? Je nabyo numva. Numukobwa ukora hano. Uyarahumeka. Nta kintu muri kumvara? Oh God, that smells like smoke. Bimeze nk'ari umwotsi hano hahi. Nanjye ndi kumva. I don't smell smoke. Ko nta mwotsi ndi kumva hano ze. Breathe in deep. Funga amaso uhumeke. Agihumeka baramupiriza ahita ahumeka wa mwuka arasinzira. Mushiki warumirwa. Umukobwa ukora mu isomero. We can't do this here. It'll take. Hano ntago twakomeza kuhatinda ibiri tuyibe tuyitware. Bino ntago ariko kazi twumvikanye. We're supposed to find the thing we need and then leave. Twagomba kureba ibintu dushaka tukagenda. Very nice librarian. Uyu yari umugore mwiza ukora muri library. She's not dead. Ntagapfuye. What, and now you're gonna steal another None mugiye kwiba. artifact? Charlotte. Ikindi gihangano cyiza cyane. You're in the jungle. Charlotte hano ntago turi muri zo turi mu ishyamba. Public library. Turi muri library one. The point is, Kibazo ni what we're doing is unpredictable. Ibyo turi gukora hari igihe biduhinduka. To change with it. Twasiga hinduka natwe tugendukana nayo. Let's have a good plan B. Buri gihe rero mbafite plan B. This is just like it was on the Lusitania. Bino neza bimeze nk'ibyabaye Lusitania. Attacked by a dysfunctional. Ubwo twatakugwa na wa mugore wawe ntazi aho mwahuriye. Implicit in gassing a woman. Unaza gufungura hano. Religious literature. It's a spray. Look, Mva. a very unique. Ibi byabaye hano ni situation idasanzwe. But it's also part of. Ariko nabyo biri muri adventure turimo. Biri mu bigize urugendo rwacu. Yes. Bazo nk'ibi tubihura nabyo. He's in jail. Urugendo ruzatuma turangira muri gereza mva nkubwire. A lot. Njye nakoze byinshi. Ariko ntabwo biragerageza. Jail. Mva. Stick to your bomb. We guma kuri bombe. It's not a bomb. Bombs are for children. Bombe ni iz'abana. It's a controlled directional. Iki ni cya giturika gituritse ahantu cyateganyirijwe kujya. One. Baturitsa.
ubuduha bujyaho sike ubuduha bujyaho inyoni ivuye mu cyari udutegerereza imbere urebe urabizi twagiye umukire nabibonye bibaye umukobwa yagiye kugera n'uwundi wo muri ba protectors asanga bagiye protector bibiri iri hehe we barayibye bya biriya barayibye kandi abajura bagezweho ntabwo biruka ni gake gake ngwino nge nzajya kugwa umunyenga mu ndege nini mama wawe numubwira ko nagwaye champagne ni umukire nunguma hafi ntabwo uri buze kugira ubwoba injira mu modoka baramushimusa umukire baramushimusa injira umukire baramushimusa ni ba protectors imwe umukire uvuna umukire atunze za miliyari ze ariko aravuna mama wawe ntunamubwire ko habaye ino ntambara nabyo bimuhishe uyu mukire ni indwanyi turamubonye tumuzi nk'umuntu urwaye urembye ariko uburyo akubitamo turashize bano bazamukiye hano mu mujyi hagati wagira ngo nta cyabaye bebe mujyi hagati turi i Burayi bahita binjira mu kimodoka cyiza yuzuruka yeah. Nakunino Happy ending. Praise the Lord. Bajan, man ishimwe birangiye neza. Uncle Luke thought it'd be fun to crawl through a sewer. Numvaga ari byiza ko tunyura munsi mu marigori niho twanyuze. Wiener schnitzel, didn't we? And a bottle of champagne. Twanyweye n'icupa rya champagne. 12%. Champagne ifite 12%. Yanakubise abagabo babiri turashize. Surprising and impressive. Yabakubise mu buryo butangaje burenze. Protectors only wanted me. He was never. Ba protectors bashakaga nje uwo mwana ntago ari bashaka. Dramatic as it sounds. Uwo mwana ntago ari kubivuga neza ngo nabakubisa ari gukabye. He seems fine. Yeah, Mom, fine. There's nothing fine about this. Nta cyiza kiri muri Your hands. ese wakarabye intoki ukuntu muri kunuka banyuze muri rigori zimwe zo hasi. What are you talking about? I'm 11. Drink? Inzoga baby polisi yarahageze iyi ni Interpol polisi mpuzamahanga iri guhigura umusore avamwe ajya ahandi polisi mpuzamahanga bari kumuhiga. We need to find Owen Carver. Tugomba gushaka Owen Carver uriya mukire buri ndege buri modoka buri bwato atunze mukurikirana aho bujya nibwo bari kugendamo. Owen Carver niwe bagiye gutangira kugendaho kuri we biraza gutuma bamenya aho bari kugana bimeze bite. Bibiliya bayibonye yasohotse bwa mbere irimo amakosa ya King James irimo amagambo mabi baje kuyisoma. So, where are we? Turi he? So we scanned the Bible twice. Bibiliya twayisikaninze kabiri. But in the gilding on the page. Ariko hano kuri page inyuma cano tutazi imibare irindwi babonye. Tried rotation ciphers. Twagerageje guhindura iyo mibare umwana iyo mibare irindwi araza arayibona. Ciphers. Cyane kirayireba. Byaducanze. And crack it? Mwana niwe kumenya iyo kode y'imibare irindwi. You will. Are you sure the code's numerical? Ese murabizi ko iyo kode muri gushaka ari imibare cyangwa? Ugiye. This was a mistake. Kuzana byari kosa. I'm sorry. Kubera nakunyushe muri rigori. Umwana wanjye ntabwo yakombye kuba ari hano. Given what's happened, I'm sure you're very frightened, but the truth. Ibyabaye biguteye ubwoba. Ariko umwana ameze neza. Ni nabyiza kuri we kubaho ubwo yabiciyemo. Nibwo buzima bwa nyabwo. Hardships, and it's like that. Kumenya ibibazo bibaho guhangana akabimenya akiri muto. At the end of it, that's the credo I live by. No, it isn't. You've taken what Dad did. We wafashe ibyo papa yakoze. Urabyangiza ubizana mu isi y'ibyaha. We cyo witayeho ni igihembo ugeraho nyuma. You were obsessed with. Ni ikuzo no kwitwa igitangaza. What Dad was talking. Papa ntabwo ari ibyo yatwigishije. It almost feels like that's been brewing a bit. I'm not doing this. No, because you live by his ethos every day. Nawe biriya bintu wari ubyishimiye muri iyi minsi. Exciting and showy. Njye ubuzima bwanjye ntabwo ari ukubushishikaje ngo nigaragaze ntwike oya. Yes. Bashaka kubonekanya. You're not even on it. Ntabwo ariko wishimye ubuzima wari ubayeho. In the last 5 days and you have in the last 5 years. Ibyishimo heruka ni iminsi 5 tumaranye we n'umugabo wawe ntiwari wishimye ubuzima mwari mubayeho. Of you at a museum? Ukora muri mizi ukagenda ukicara umuntu nkawe. You're an exhibit. We ntabwo uri umuntu ukora muri mizi urindi biri muri mizi ahubwo uri umuntu ukora ibintu bagashyize muri mizi. Hey, ese ubwo buzima bwawe kugenda ukicara muri mizi urinze ibyo bahazana wakagombye kuba uri umuntu ahubwo uzana ibyo bashyira muri mizi. Looks like we have nothing. Bisa nkaho hano n'ubundi ntacyo dufite reka gende. Charlotte. Charlotte. Thomas twigendere. Mom.
mama buretse akana kagiye gahamagara mama. How serious is this? Bino bintu biri seriye bingana iki? Not at all. Since. Keep going, please. Komeza. Mom. Mama, kana kari kugenda gahamagara nyine. Sorry, I know you've had a... Ndabizi wanyuze iminsi ukomeye. Find us a hotel. I'm gonna get you some... Ngiye gushaka hoteli, turye. It's not maths. Mama, biriya bintu bari gushaka ntago ari imibare. It's not maths. Iriya pattern babonye ntago ari imibare. Bo bayobye karakana ari ikintu kavumbuye kuri iyi kode yabananiye abantu b'abagabo b'inzobere byabacanza kana kari kuvuga ati ibintu kode bari gushaka nabonye yari ntago ari imibare. Baragarutse. Oh. Hello? No, I don't want to hear it. Yes, nshaka kumva. Sorry. Thomas. These 7 digits aren't numbers. Iriya mibare irindwi mwabonye ntago ari imibare. They're musical notes. Ahubwo ni note z'umuziki. Nta manota y'umuziki. Language there is. Umuziki ni rwo rurimi ruhuza isi yose. Year-old figured that out where... Umwana w'imyaka 11 arabimenye inzobere byaducanze. Can you write the notes down? Izo note wazandika na manota y'umuziki arindwi. Umwana arayandika ayo manota ahita anayacuranga. Amanota aricuranga iyo yashyize muri soft zabugenewe. Uyazana. Maf. Play it again, Tom. Ongera ucurange. Uyashyiraho Shazam. Acuranga. Okay, I got it. Iyo ndirimbo ndayimenye. The song is called Water in... Iyo ndirimbo bayita amazi mu butayu. Nobody knows who wrote it. Ni indirimbo ishaje utamenye yanditse. 7 wonders of the ancient... Ni indirimbo yasingizaga udutangaza turindwi tugize isi. Could you show me a map? Bya bitangaza birindwi bigize isi nyine. Now. C'est merveille du monde. Wonders of the world. Witemo kuri ifoto y'ibitangaza birindwi by'isi byabayeho. Dutangaza turindwi twise ari mutuzi natwo. Baradukurura. Paintings on top. Baraduhuza. Barebye babona dutangaza turindwi twise ni dutandatu twonyine imwe yonyine ni idafite icyerekezo iganishaho. There's only one ancient wonder left in the world. Ndetse nacyo gitangaza cya nyuma gisigaye ku isi, piramide ya Gaza. Cyo gitangaza cya nyuma gisigaye ku isi, ibindi byose nta bigihari. Bahise bamenye aho bagomba gushakira. Mupakira ibikapu byanyu. What do you mean pack your bags? Pakira ibikapu by'iki? We're going to Egypt. Tugiye mu Misiri. Babonye ibindi utundi dutangaza twose twisi dufite ibimenyetso. The journey, not the Mama, record. urugendo ngo nirwo rwiza kurusha icyo ubona urangije urugendo. Cyane kirashaka kujyana cyo muri piramide ngo bagiye kuri piramide. Is going anywhere unless there's some kind of... Nta hantu tujya tudafite umutekano. Totally agree. Cyo nanjye ndabyemera. Just to reassure you, it's Ntugire ikibazo. Icyo kibazo nagikemuye. The whole team on standby, they can travel with us. Ikipe y'abasirikare ribuze gutemberana natwe. Umwana we ndamurinda. What am I saying? No. Harya wundi nabivuze biki? Oya nta hantu tujya niyo umutekano waba uhari. Uyu mugore ngiye yavuze hoya. Ngo yabisobanuye yego. Niko musaza wajya muserereza. Feri ya mbere ni mu ndege. Private jet n'umugabo arazifite ku bwinshi bahita bamanuka. Sasa uyu musore yaryamye ararota. Aryamye hano yarose ikimaske gikoze muri zahabu kibika. Nibyo ari kurota. Yarose undi mugabo uza mwikubita imbere. Aita chishene. Yari kurota. Bebe, nawe. Ibyo arota. Ruka. You get the opportunity to drink. Ese ubonye amahirwe yo kunywa ari amazi yo muri uyu mugezi. Wa mbere cyabasha kukugeza cyitwa ngo gufatwa kwa Kristo, Kristo bazaga kumufata. Ni igishushanyo cyashushanyijwe n'uwitwa ngo ni Caravaggio. Ikimenyetso cya mbere bagihishe mu gishushanyo ano mataburo mujya mubona ashushanyije ya kera. Ni igishushanyo cyitwa ngo ugufata Kristo, ubwo bazaga gufata Kristo ari gusenga bagiye kumwica. Rubens, the descent from the cross. Nanone ikindi kimenyetso cya kabiri kikaba gihishe ngo kumanura Yesu ku musaraba. Cyashushanyijwe n'uwitwa Rubens. Bildens, Christ's disciples on the road to Emmaus. Ndetse nanone ikindi gishushanyo cya gatatu cyahishwemo ikindi kimenyetso kigaragaza aho hantu. Ni ikimenyetso cyashushanyijwe n'uwitwa ngo ni igishushanyo cyashushanyijwe n'uwitwa Widensi cyitwa ngo ni Kristo n'intumwa ze mu nzira ijya Emmaus. Velasquez's Christ crucified. Hakaba n'ikindi gishushanyo cyo kubamba Kristo cyashushanyijwe n'uwitwa Velasquez. Abo ni babahanzi batandatu cyangwa se baba artiste bashushanya batandatu mumvikanye ngo tugiye guhisha muri buri gishushanyo buri umwe ashyiramo ikimenyetso, ahishamo ikimenyetso kugira ngo
uzabasha guhuza ibyo bishushanyo byacu cyangwa se ibyo bimenyetso niwe ushobora kuba yamenya uwo mugezi uri w'ubugingo. El Greco's Christ carrying hakaba nanone ikimenyetso cya gatanu cyangwa se gihishe mu gishushanyo cyashushanyijwe nitwa El Greco, Kristo ahetse umusaraba. Niba ikimenyetso cya nyuma ni cya kindi yari yagiye kwiba. Your Rembrandt ni ikimenyetso n'igishushanyo cyashushanyijwe nitwa Rembrandt, umutwe wa Boston mu 1990 muzagikurahe. Good luck with that. Kwera icyo gihe cyarabuze. Kumbe yakibye kera dore ngiki. Found it in Thailand. Iki nagikuye muri Thailand nicyo twatagera agiye kwiba. Yesu ahetse umusaraba. Urarenze musore. Wabyita ubwenge si ukurenga. Ahubwo urarwaye. Pathology. Ni impano n'ubusasi. Each canvas is marked on the back. Buri gishushanyo cyose ubonye hano inyuma hagiye hashushanyijeho utuntu. Which reads, iyo bihuje byanditsemo ngo sex et utunum. 6 and 1. Bisobanuye ngo 6 sex utunum 6. Uyu mukobwa azi ibintu byinshi bari kumubwira ibintu akahita bisobanukirwa. 6 canvases. Bisobanuye ngo bishushanyije no kuri canvases 6. One path. Inzira imwe. Bivuze ngo ziriya canvases 6 ni biriya bishushanyo babishushanya ku cyitwa canvases cyangwa se canvas byo byenda kumera nk'uruhu ibintu nk'ibyo nibyo bishushanyo. Bisobanuye ni ibishushanyo 6 inzira imwe. Ariyo mpamvu byitwa ngo ni sex etunum cyangwa se 6. Each is also marked with a different letter. Buri gishushanyo cyose kigiye gifite inyuguti yacu. Hari igishushanyo kiri inyuguti ya D, hari igishushanyo kiri cyitwa K, hari igishushanyo kiriho C na I. D K C Y E. Buri gishushanyo cyose gifite inyuguti yacyo. Haven't figured out what they mean. Ntabwo turamenya icyo bisobanuye. Now I understand why. Ubu none umenye impamvu ndi hano. Urayize? Why are you here? Kubera icyo uri hano. To help you solve your. Ndi hano kugira ngo ngufashe gukemura usobanukirwe ibintu. Kuki nagukenera? Bivuze ngo ntago wakunze cya gishushanyo wibye cya Rembrandt. Why don't I like Rembrandt? Kubera iki nagikunze? Kubera ko cyo nta nyuguti yari ikiri inyuma. Why are there no markings? Wibuke bagishusha akimara kukiba bakijyanye muri cya bisi barebye inyuma basanga ngo nta kintu cyanditseho. Kubera iki nta kintu gishushanyije inyuma rero? No kubera ko kiriya wibye ari forgery, ni cya pirate ntago ari original. Oh, it's not a forgery. Ntago ari forgery. Computational analysis on the brushstroke. Twagisuzumye dusanga no original. Ni Rembrandt wagishushanyije. It's just not the Rembrandt. Yego Rembrandt koko ni washushanyije kiriya gishushanyo mwari mwibye. Ariko kiriya mwatwaye ntago ari original. Nubwo nakiri duplicates of it. Uriya mugabo yajyaga ashushanya igishushanyo cya nyacyo akagishushanyiriza n'andi makopi yacyo kugira ngo ayobye abantu. You stole the wrong Rembrandt. Mwebwe mwibye Rembrandt itari ya nyayo. You know where the real one. Ya nyayo usahana iri. Not my business. Ntago ibyo bindiba. My son is my. Umwana wanjye niwe undiba. And thanks to you. Kubera mwebwe ubu ngubu nta n'uwo mfite agiye kurerwa na se reka ngufashe. Mfite abavoka b'abahanga nishyura. Baburana n'umugabo wawe mu rukiko umwana akaba ari wo mutsindira mu rukiko ukajya kumurera bakamwambura umugabo wawe. Iyo ni umukire abafite abavoka benshi ba Meterirene na ba Ange. What if you were wrong about this little adventure? None se nimba muri kwibeshya ibintu muri guhiga. Byibura tuzaba twarinejeje mu rugendo twakoze. Acho. Narizi ko biri bukore. You might want to check Alfred Gwynne Vanderbilt. Urabizi umuntu mukwiye gushaka mushaka kwitwa Alfred Gwynne Vanderbilt. He was known to have a passion. Niwe muntu wakundaga ibishushanyo bya Rembrandt. I'm going to the library. Ibyo bigiye guhita bituma njya muri library ngiye mu isomero. Bano bagabo bahiga ibintu bya kera bisaba kuba barasomye bazi ibyo bintu byose ntago ari ugupfa kwiba nka babajura banyu abyuka gahura n'umuntu akamuniga ngamwambuye telefone. Baranima yibobo baranama bandi baranagara abajura ni nka bamwe Yesu avuga azaza nkabo nibo baba bari no mu bitabo bavuga ati ndabibye ndabamaze. Urabona ariko ari hano hari umwicaye inyuma. Iyo mumurora. Something smells good. Hakano gahumura neza. That is the exotic aroma. Beki mumurirenze y'ibyago. But if you're here and I'm not dead. Nimburi hano nkaba ntapfuye bisobanuye ko twasohotse oya. I'm actually here to help you avoid getting hurt or anything. Ndi hano kugira ngo ngufashe utaza kubabara cyangwa n'undi wese ababare. Ni wa mukobwa bahuye bagahurira muri Thailand bakarwanira muri gari ya moshi yongeye kumugwaho. Koko niyo mpamvu uri hano. The train. Muri gari ya moshi. I felt it. Cyena byiyumvisha. I'm glad someone felt something. Byibura nishimiye ko hari umuntu wagize icyo yumva. Baguye icyo kunywa soya. Be here for long. Ntago ndi butinde hano. That's a shame.
birababaje. You're a child flying a kite in a lake. Umeze nk'umwana uri gukinisha ka kite kakantu bazamura mu kirere kikaraga mu nkubi y'umuyaga. Mbega umeze nk'umuntu utazi ibyo uri gukora cyangwa uri gukina n'ibibazo. That's an oddly dramatic metaphor. It's an appropriate one. Ibyo mvuga ukoresheje ariko ni zimwe nyine zidasobanura ibintu bya nyabyo ziciye ku ruhande. Iyo niyo yari gukwiye. Storm is more charged than you think. Umuraba uri gukina nawo ni mubi cyane kurusha uko bitekereza. Do you even know why it's hidden? Ese wabuze impamvu ubundi uwo mugezi uhishe? What it is? No. Yeah. But I'm very curious. Mfite amatsiko yo kumenya impamvu uhishe. What curiosity did to the cat in spite of all. Ntabwo uzi iby'amatsiko se yakoreye ipusi kandi uzi ko ipusi igira ubuzima bwinshi. Do you think the fountain is Ese ukeka ko uwo mugezi ari ikintu gisanzwe? Allegorical. Cyoroshye kugeraho, ugenda ugakoraho, bikoroheye nk'uko indi migezi imeze. We should just get the kiss out. None se ko twegeranye cyane warese tukabanza tugasomana tukabona kugaruka ku bibazo twari turiho. Umva ikigori. Shu. Mombe. Dore ikigori cy'umukobwa yarakirebye yumvise se miramufasha. Nako. Right. We'll come back to that. Okay, byakabise turabigarukaho nyuma. Menya uwo mugezi ufite agaciro. You're always looking out for my well-being. Ndetse kandi nejejwe no kuba witaye ku mibereho myiza yanjye ariyo mpamvu meze nk'uri kungira inama. More interested in. Oh, there's a way. Stop it now. Or we will Nudahagarika ibyo guhiga uyu mugezi uraza guhura n'ibibazo. Love you. Kandi mwese mubivemo ibyo murimo. Which means that I will. Bisobanuye ko nzongera nkabonana nawe nimba ari ibyo. Umukobwa yarameze nk'uje kumuha agasupati ibyo muri gukina nabyo ntabyo muzi. Kano gakobwa gahumura neza niko yasigaye avuga. Tugaruke hano Royal College of Music. Ku Nyundo. Hano ari gucuranga n'akana. Ni ka kana twabonye ka wa mugore Charlotte. Kari gucuranga. Kana kazi gucuranga. Mama yaje ukareba. Uriya mwana n'umuhanga. Vanderbilt tip. What do you hear? Ya makuru wamaye wakoze. Trumpet? Uje kwiba icyanoze. Uje kwiba sente, gitari. Now we know where the real Rembrandt is. Ubu namaze kumenya aho igishushanyo cya Rembrandt kiri cyanyacyo. No conning. Nta buteka mutwe burimo. His idea, he came to find Dad, he got me. You're filling him with false promises and he's drinking it up. That's called hope. What's wrong with that? Uri kumubwira ibintu utazigera ubasha kumugezaho babyita ibyiringiro. Crime dummy. Bira bintu muri gukora nta cyaha kirimo. Polisi mpuzamahanga iri kuguhiga. Bamigira iki ko n'ibyo bibumbano? Polisi iri kumuhiga mpuzamahanga. Look, the fact is, Owen came to us with an honest-to-goodness quest. Uriya mugabo yaje kudusaba tubwira ko agiye gupfa ngo tumufashe gushaka umugezi w'ubuzima. Harold says I was never happy. Umugabo wanjye yarambwiye ngo ntabwo nigeze mbaho nishimye. Yavugaga ukuri. Seems like you should come with us. Waje tukajyana se karibwo uzishima. Ntabwo byoroshye. Uyu mugore bisa nkaho atishimiye akazi ke n'umugabo yaramubwiye ati wano mwana wiva kuri baba hungu birirwa babeshya abantu ngo baracura. Uncle Luke. Oh, look at you. Nakana bereye tonto. Hari ikintu kibura. Wabaye iki? You made a big impression on him last time. He asks about you a lot. Uyu mwana asigaye akubaza cyane. On adventures? Yes, I am. Ugiye kongera se usubire kujya guhiga. Come on this one with me. Nabwiye mama wanjye se tujyane urabitekereza iki? Don't really do adventures. Mama wanjye se kuko ibyo bintu yabijyamo byo kujya guhiga. I better get going. Reka njye kureba mwarimu turi ku Nyundo. It's good kid. Kana keza. So you really think you're gonna find a magic pool? Ese kuko urumva muzabona amazi umugezi w'amazi umeze nka mashinga abantu banywa nibasaza. Turaza kubimenya. We fata ingofero yasha. Baby. Umwana aracuranga umwana n'umuhanga. Ibyo birabaye. Uyamenye igishushanyo cyanyacyo kiri. We all know the Lusitania was the largest cruise liner. Twese turabizi Lusitania niyo yari ifite amato manini ahambara. Mu ntambara y'isi ya mbere ubwato bwaje kubarasa burohamisha ubwato bwabo. Abantu 1000 bari barimo bararohama. Muri abo bantu 1000 hari harimo n'icyamamare Vanderbilt ubwenyirizina. When you said you found the Rembrandt, ubwo ambwira ngo abonye igishushanyo cya Rembrandt at the bottom of the North. ntabwo nari nzi ko kiri munsi y'inyanja ya Atlantique. Natwe nuko for him when Alfred Vanderbilt decided to buy it in 1950. Icyo kibumbano Alfred Vanderbilt yabashije kukigura mu mwaka wa 1915. He brought it with him on the cyangwa se icyo gishushanyo. Then to the surface. Ubwo bwato tugomba gushaka ukuntu tubuzamura. Ubwato barabuzamura gute? Ni ubwato bwaruhamye kera mu 1915. Ntambara y'isi
pressure munsi y'inyanja igeze kuri 3. Pressure munsi y'inyanja shahu ni mbi cyane, iraguturitsa ntago rohama, ahubwo iraguturitsa n'ubwatera buturitsa. Flotation tanks are in place. Captain says there's a storm coming in. Captain avuze ngo hari imiraba igiye kuza mu nyanja, dufite amasaha 2 gusa. We can wait. Bwato rutubuzamu 20 hours maybe. What do you want to do? Dukora iki? Tubikore nona. Copy that. Bwato tubuzamure. Bring her up. Bwato mubuzamure. Bwato buzamure. Bya bindi bohereje munsi y'inyanja hari icyo byari kuriye ku bwato. Byo bari kuriye ku bwato bita byihaga. Ubwato bwarohamye mu ntambara y'isi ya mbere. Mu 1915. Ubwato bwari butwaye umugabo wari ufite igishushanyo. Icyo gishushanyo nicyo cyonyine kibura bakareba inyuguti kiriho inyuma, ibyo bikaba byahuza bya bishushanyo 6 bakabasha kuba bamenya inzira ibajyana kuri wa mugezi w'ubugingo. Umuntu anywa ntasaze ntazanapfe. What you're doing is not ibyo uri gukora ntago bisobanutse. Niyo mpamvu naje kugira ngo mbihe ubusobanuro mushiki we yabyivanzemo. Nahoraga buri gihe nibaza ngo imiraba yo muri Rustonia imeze ite muri iyi nyanja. Nebe ubwato bya bindi byaze byatangiye kubuzamura hejuru. Tekinolojiya. Wabonye ariko tekinolojiya. Ubwato bwatangiye kuzamuka. Weights are deployed. She'll breach in about 2 minutes. Bwato burabumaze kugera hejuru minota 2. Reka tujye kwambara. Ubwato bari kubuzamura. Ubwato babukubise ibishambura yeri nimba ariko twabyita. Ubuzamure. Ubwato bwarohamye mu 1915 ajye kubusaka. Barabuzamuye. Izi ni za filime z'ubwenge mba mbabwira. Kuri bya bindi. Impamvu mbabwira ngo jya uhorana abonema yawe buri kwezi rega. Ntabwo uzicuza igihe nzajya nzira rwose nkagutamo filime. Yego nshobora kumara umunsi umwe cyangwa 2 ariko sinayirenza. Narahindutse n'ukuri mu mbabari. Ntago nari impari. Bahise binjira muri ubwo bwato we na mushikiwe. Mushikiwe ni umuhanga twamonye. Over 100 years. Nyuma y'imyaka irenga 100 twe bambere dukandagiye kuri ubu bwato. Kobwa fayi. Mfite map y'ubu bwato twinjire. Kingura mushikiwe ibintu by'umuryango ngo na papa wabo nibyo yakoraga ibintu bya treasure hunting. Nebe Chano reminds me of that apartment when we were students. Bino biri kunyibutsa cya apartment cya kera twinjiyemo mu Bufaransa. Kugenda bibukiranya amateka. That sounded like Lebanon. We kandagira witonze ndumva gishaje. Having any fun? Komeza imbere. Time we were on a boat together? Uribuka igihe duherukira mu bwato hari muri Equator. Dad was looking for the gold mask. Papa icyo gihe ari gushaka mask. Poor guy never found it. Yaba into y'Imana yaba into ngo ni mask y'izuba y'Imana yaba into. Kima, you wouldn't remember anything. You were hallucinating after licking. We nta kintu ibuka cyabaye icyo gihe. Maybe there's a reason Dad told me some things he didn't tell you. Papa yambwiye ikintu yatigeze akubwira. If he found it, then why aren't we rich? Imba yarabonye se icyo kizabu kuki tutakize. Take it. No. Yarakibonye ariko ntiyagitwaye. Papa yavugaga kiteka tutagomba kubikorera amafaranga. That was a dick. He is a Umugabo wawe ni ikigoryi, yego ni ikigoryi ariko bari kumwita ngo ni dini iki ni iki. Contact. We radar yacu yari ikifashe, radar yari ikikuruye. Speed it's moving implies it's a helicopter. Hari ikiri kuza kidusatira kimeze nk'akajugujugu. Ni Coast Guard se nabarinda amazi. To have held by now. We need to get Luke and Charlotte on the radio. Urabizi tubwire Luka na Charlotte bamenye ko hari abatwatatse. Luka, mamagara ku cyumba. Iyi nzira turi guca ni ya nyayo ni ya nyayo. Komeza imbere ni mushikiwe. Niyo mpamvu umusaza we twatangiye ajya kumushaka. Kuko mushikiwe yararinze. Binjira hano. Ibintu bakuriyemo papa wabo yakoraga. You want? Just have a look. You want to teach me how to read a map? No. Urashaka kunyigisha ukuntu basoma map se? Oya. Wrong way. Twayobye. I need you to come in. Luka ndagira ngo muveyo none aha munyumve. Almost jammed. Mu cyapfuye hari umuntu wa jaminze sinyari zacu. Tujye kubareba. Through these doors is the purser strong. Tujye ku muryango n'uyu nguyu. Yarebye hanabona. Do you think it's anything like this purser strong room? Hano sanditse pastor strong room. Buriya se ahubwo twakwinjira. Binjiramo hano. Hari ufite map ariko aragenda yobagurika. Binjiramo nabona utuntu tw'utubati tugiye dufunze. Hari ubwato. Don't take anything that isn't. Ntugire ikintu twara kitari icyawe. Ntabwo turi abajura. Yego. Now where do we
Again. turahera hehe rero The one that says Vanderbilt? reka turebe haranditse Vanderbilt niwe n'ubundi bashaka rebe bari hano ubwato bwahise bubasatira bwa bwato bazanye nabo baza hano baze kureba kumbe hari kajugujugu iri kuza irasatira baranagara barinda amazi barani bande rero simbizi ariko nabo barashaka nk'icyo dushaka uyu ni wa mukire wishyuye kugira ngo bamushakire umugezi uzamubasha kumutabara yafunguye akabati yaguye kuri wayini wayini imaze imyaka irenga 100 mu kabati ese akura yakarahuriye wayini utayinyweye waba warabuze ubwenge ororororo yicana mushiki ni famille y'abasinzi abanza Cheers. Is the sister I know? ubundi niwe mushiki wawe nari inzirega umusinzi ureka biriya wari warigize nawe zana cana fireball rebe gusudira hano mushiki we nawe yica ingwaga si icyaka kumbe hari abaje mubaje harimo wa mukobwa umukobwa arabwiye ati mureke guhiga ibyo bintu muri guhiga uwo mugezi mureke kuwuhiga ari muri ba protectors bamwe bashinzwe kurinda ibintu bitagomba kugaragara bahita bamanukira mu bwato gutyo barashinzwe kurinda ibintu bitagomba kugaragara baza umugezi ariko Imana ngo niyo yawushikiremwa muntu ndetse yifashisha n'abandi bitwa ngo ni ba protectors ngo barinde uwo mugezi kugira ngo ikiremwa muntu kitazigera kiwubona umukobwa yazanye na timu ye aba n'abarinzi b'igihango Nebye mu kabati hano agasanduku yakuyemo filime Bring the tea. zana icyayi kumbe babinjiranye n'imbunda hari ibintu bitagomba kubonwa rebe box kamaze imyaka irenga 100 bari gushaka igishushanyo nimba kirimo cyitwa ngo ni isura ya Yesu cyangwa se umutwe wa Yesu barakibonye hano kirahambiriye umusore bizirika nanjye tunyweho soma wayini maze imyaka irenga 100 karingetse sha harimo n'ibindi bintu by'imikufe harimo ibuye ry'agaciro kanyibe No. oya We're not grave robbers. twe ntago twiba ibyo kwiba tubireke dutware icyatuza abizi byari bifasha ubwato bitangiye gucika intege uze ngo ubwato bugiye gutangira kongera kurohama bwa kabiri abana baso wereke ni kajugujugura Remember having a helicopter. ko nibuka tuzana na kajugujugu iyo ivuye oya Hello. hi Again. nanone Hello again. bite nanone barabazenguruka What's going on here? ibiki bijya mbere hano I'm hurt. ndababaye You've not mentioned. ntabwo ugeze umupresenta mushiki wawe We've been pretty busy. twari duhuze n'impamvu ntabwo presence No. njye nawe tuzi impamvu ndi hano I don't know why you're here. njye ntabwo nzi impamvu uri hano kubera iki Forgive me. babarire I'm here for ndi hano ngo painting. ame ikindi gishushanyo afite Well, byiza we both know when we've been outgunned. bafite imbunda nyinshi kuturusha rebe ngambaye itangire rebe basasu bunda barazirwanira mu nyubako kajugujugu barayirasa we turarashwe to shicwe hasi barasi byari bifashe ubwato nakurya rufa ahuri mutwe shikiwe fata igishushanyo ruka mushikiye baramufata mereza igishushanyo urabizi subiye kubirindira indege bayirashe indege yahise ikata Give me the painting. mereza icyo gishushanyo ntabwo nabikora You put a gun to your sister's head. mushiki wawe murase Luke. we mu igishushanyo ruka No. ntabwo ari bukubabaza Going to hurt her. ndamubabaza mu igishushanyo utekerejeho mushiki bamufatiye imbunda mereza igishushanyo kanekereze utekereza ibiki se wamuhaye igishushanyo tandaso ni mushiki we ndi gutekereza ni ruko natekerezaga
We can work this turebe ukundi tubikemura rebe ubwato bunyeganye Yesu yahita mwije garanzura bahita bacaho iyo filime ciao maze arabakubita maze arabagarura mirabira bagarura inyanja nimba hari umwanzi wa mbere niyo nta muntu ujya uyikiniramo nta muntu ujya ukinisha amazi y'inyanja yo mujye gukinira muri pisine muri iremo n'amafoto inyanja ntabwo ari mwene wanyu no mu kivu buriya wahakinira ariko nta muntu ukinira mu nyanja bebe ubwato buri kurohama nanone ubwato buri kurohama bwa kabiri yaje gutabara umusaza we ibigozi byamufashe babyita ibintu by'ibigozi biramuze bino kandi n'ibyigurya bikwica kibi cy'amazi ntabwo warenze iminota 3 utarapfa ibibaye myinshi yo ubundi n'umwe na bafayo simana mbabwira ngo mwige koga bazo kungana ureshya utazi koga njye nitinyira amazi umunsi uzisanga muri iyi situation yo bicometse mu bwato gutyo yo igishushanyo barakiza sinabwiye ngo hano hantu hazashya adventure atari I'm alive. That's what you mean? ndi muzima nimba aricyo ushaka kuvuga mushiki wasa nk'uwarakaye bavayo Success? byaciyemo cyane umukire dore umukire nguyu akira umukire dore gukeza abakire ariko umukobwa ese kama we tumeranye neza Of course we're not good. ntago tumeranye neza She wasn't gonna kill you. ntago yari kukwica wana No. Because if she killed you, ubizi you ute wouldn't have the painting. ntago yari kukwica kandi enye ufite igishushanyo kandi agishaka Take with my life. wari mbega washyize mu kangaratete ubuzima bwanjye It was a calculation. ntago ari ukubushyira mu kangaratete yari imibare nari ndi kumubara She seemed upset, right? yarakaye sibyo ra Who? inde mukire yibereye ku gishushanyo umutwe wa Yesu umuhanga So, how's the adventure going? none se biri kugenda bito mwagiye mama ubuvumbuzi bwanyu umeze bute Pretty boring. biri kugenda neza Watch it, mister. What? Boring can be cool. mama Thomas Dad needs to talk to you. papa arashaka kuvugisha Say hi to Uncle Luke for me. unsurize Uncle Luka I need you to take Thomas for a bit. ndagira ngo umwana umusubiranye uyu mugabo yaramwimye umwana none yemeye kumumuha igihe kingana iki And for quite a long time. guhera ejo waza ugafata umwana Signed a new contract. nabonye akazi gashya mu Buyapani Serious. But I repeat, for how long? dusubira muzamara igihe kingana iki For about a year. hafi umwaka I'm consulting for Carver Enterprises in Carver Enterprises muri Tokyo ngiye kuyikorera consultance nabonye akazi kugira ngo ubyumve neza wa mukire turi kumwe mu bwato uri gushaka umugezi w'ubugingo cyangwa se umugezi w'ubuto niwe witwa Carver ngo nabonye akazi ko muri Carver Enterprises muri Tokyo Owen Carver? Owen Carver How do you know? umuzi gute Never mind. nako tubyo tubireka Guess I'll take him. sawa umwana ejo nzaza kumufata umukire yahise amukorera deal Sounds like good news. ndumva ari amakuru meza Still not talking to you. Are you still mad? n'ubu sinshaka kuvugisha Tania. uracyandakariye kubera ibyabaye muri ya nyanja ya Rusitania It's going. Oh, don't do that. Don't do what? Don't give me the value of the journey speech as an excuse. bitangira kumbwira ngo urugendo ni sawa kurusha Head. She's fiery, isn't she? kariya gakobwa ni akarakari The protectors. ni umwe muri babandi bitwa ngo ni ba protectors bashinzwe kurinda Do you mean that weird ese ko weho nawe iyo uri kumuvuga uriya mukobwa bimeze nk'aho ari umuntu mukundana ariko mugahora mu mahane Attraction. urashaka kuvuga ko uriya mukobwa mukurura She's a uriya trap. mukobwa ahubwo yaransariye There's a reason. hari impamvu ukiri singa utagira sheri Well, the pot doth call the kettle black. kunseka kwawe rero ni nk'uko harya bakita gute kimwe batekamo iyi nkono imwe batekamo ni urujyo ni iki cya kindi batekamo ati kunseka kwawe bimeze nka kwa kundi ikimuga cyasetse urujyo You know what? Let's just focus on the positives. Sounds like you got your son back. Mazel tov. Come on. umwana we wamubonye byakemutse natwe igishushanyo twakibonye baza hano So, where are we? twari turihe rero Have all the pieces of the path. ubu noneho dufite ibishushanyo byose uko ari bitandatu Without context, could literally be any place on earth. Vanderbilt's Rembrandt revealed the letter V, so we have. igishushanyo cya nyuma twabonye cyari kiriho inyuguti ya V
will tell us where to start. reka turebe aho duhera. The names of cities from 500. twagerageje guhuza amazina y'imijyi yose baho iryo zina turaribura. bahuje inyuguti zose ziri kuri bya bishushanyo baburamo izina ry'umujyi urimo uwo mugezi. Let's try celestial navigation. reka tugerageze no gushakira mu kirere. Matches up to any. turebe nimba hari aho byahurira. rebe hano hari inyuguti ya VC, bahuza za nyuguti barazihuza, bahuza inyuguti zose bari nimba ari ijambo ryavamo ry'umujyi cyangwa rya location y'ahantu runaka, bamenye ko uwo mugezi ari ihuri. ni bya bishushanyo bitandatu, buri gishushanyo bagiye bakora inyuguti yari cyanditse inyuma. Anything remotely close. nta kintu na kimwe ndi kubona pe. Sex et unum is in Latin. It's sex et unum ni ijambo ry'ikilatini written on every painting. kandi ryanditse kuri buri gishushanyo cyose muri ibyo bishushanyo bitandatu dufite. Sex et unum twamenye ko bivuga ngo gatandatu na rimwe. In Latin, V is double. mu kilatini V bayisoma W cyangwa se W. Nice. Okay. Murph. Bega hari V basimbuze W. Switch the V for a W and run it. Ahari V twandike W turebe ijambo ryavamo. You feeling all right? urumva umeze neza boss. Bad days. hari iminsi myiza n'imibi boss arwaye kanseri, yishyuye bano bantu kugira ngo bamufashe guhiga uwo mugezi. ahari harimo ijambo ryanditsweho wicked kubera umukobwa wabwiye ati V mu kilatini bayisomamo wa, ubwo bereta biba wicked. Wicked. The paintings were completed in the early 1600s, and who was on the English throne in the early... ati iki gishushanyo bino bishushanyo byose byahishwe binavumburwa cyangwa se bishushanywa mu 1950 mu 1600 mu mbabarire. ninde wari uri ku ntebe y'ubwami mu Bwongereza? umve mushiki we. 1600s? King James. umwami James. One. And Wicked. Oh. gatandatu rimwe and wicked. hari bibiliya yitwa ngo ni wicked by the wicked Bible. bibiliya ngo mbi. There she is. mushiki wanjye ndakwemera. 6 and 1 is a reference to King. gatandatu na rimwe biba bishatse kuvuga umwami King James wayoboye Ubwongereza mu 1600. James. He was the 6th James to be king of Scotland and the ndetse ni nawe mwami wa gatandatu wayoboye ubwami bwa Scotland. 1st James to be king of England. ndetse akaba ari nawe mwami wa mbere wayoboye Ubwongereza. mbega King James ngo uwo mwami impamvu bihura n'umubare twahoze tubona ngo gatandatu na rimwe nuko uwo mwami bita King James mu 1900 nako mbare mu 1600 niwe mwami wa mbere umwami wa gatandatu wayoboye Scotland. icyarimwe ahitaba nawe mwami wa mbere wayoboye England. Both at the same time, so he is 6. niyo mpamvu mwita ngo gatandatu na rimwe. It was called the King James Bible because he was the one who commissioned it. ndetse niyo mpamvu hari bibiliya bita ngo ni bibiliya ya verisiyo ya King James kubera ko uno mugabo ari we muntu wategetse ko iyo bibiliya yandikwa. And his lesser known evil twin is the Wicked Bible. ndetse iriya bibiliya mwese muzi nka King James igira indi bibiliya y'impanga yayo yiswe ngo ni the Wicked Bible cyangwa se bibiliya ya Sekibi cyangwa se bibiliya mbi. Okay. iyo bibiliya ntayo narinzi. An edition was printed. mu mwaka w'1631 the Bible with a mistake. banditse bibiliya ku itegeko ry'umwami King James yaravuze ngo musore bibiliya. basohoye bibiliya isohoka harimo amakosa. It had an unusual anomaly in the commandments. ati muri ya mategeko y'Imana 10 iyo bibiliya ya mbere basohoye barabirebye basanga mu mategeko 10 y'Imana hari ahantu bibeshye mu myandikire bandikamo ikosa. The word not was omitted from thou shalt not commit adultery. mbega rya tegeko ry'Imana rivuga ubusanzwe muri bibiliya ngo ntugasambane, bo basohoye bibiliya. The verse instead read, thou shalt commit adultery. bibiliya noneho yo bari banditse mu ikosa bibeshya ariyo bibiliya twita ngo ni bibiliya mbi. bari banditsemo ijambo rivuga kuri rya tegeko rivuga ngo ntugasambane, imbari rya gatandatu simbyibuka ariko ndumva ari hafi aho, ngo muri iryo tegeko yari yanditsemo ngo muzasambane.